Ubu cyonsi ga nsengera no kuvuga ngo mana nyine papanyu nawe byumve ntago uca kubana n'umuryango wa nyina bibiti. Ntago nabibasha. Oya gusa nawe nyine uzatubere umwana mwiza. Ntuzabe nka murumuna wawe. Utazanywa zisoni kandi ubona narakomeje kugenda mbyitambikamo. Cyabeti ni ukuri. Atari hahandi nyine ngo abantu barahinduka cyangwa abantu bagira gute. Nyine basanze miti. What? Ngo basanze umeze ute? Mwite shini. Utwite iki se? Kwizinduka. Nyine basanze ngo twite ngo ngurabe ngo bafata ibizamini ngo basanze utwite iki se? Umwana. Ubi iki se? Sechiwi. Sechiwi wey. Waramemukiye. Ntabwo nyine ukunda wowe ngo mbangikanye n'undi muntu. Ntabwo nyine ukunda wowe ngo mbangikanye n'undi muntu. Umugabo ubukangisha hano. Jye ndi umugabo ariko ntabwo ari wowe nahisemo. Kuki utabyumva? Amahitamo yanjye ntabwo ari kuri wowe. Wowe nahisemo arahari ngomba kubimwubahira nkanabimukundira. Ngo? Ego. Ntabwo ariko nteye. Ugomba umpitemo. Nutampitamo bizakugora. Warakerere wowe. Hari urabiteye se? Iki kintu kigiye kukwemeza none aho. Ngiye kugura invitation kugira ngo wemere ko ibyo ndimo biri seriye ntabwo ndi. Ngo ugiye kumva iki? Invitation. Uzajya mbuzihe bene wanyu. Njye ntuzayengeze imbere. Ndetse wowe muri mu bakozi bose dukorana nabo uzasiga ubukwe bwawe. Uzazihe bene wanyu. Izi zasigara uzijugunye. Njye ntuzazinza imbere. Urabona invitation ugiye nigeze ngo utume invitation. Ariko abindi wagiye kumvikana. Kuko ukunda bitagira umushinga. Ariko ugiye ndumvikana nawe numvikana nawe iki? Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Mubaze nkureba ubwo nta soni fo soni ziki se ako umuntu yanga ikintu atumvise uzi inshuro umaze wo guhamagara nawe se nkwitabye ngaho mvugisha ntabwo ushaka ko tuvugana kuri telefone ariko se wambwiye ko nta kibazo hoye ariko ariko iyo nkubwiye ngo nikintu nasobanye turi kurebana afu agira akagufunga mu mutwe nizere gukunda ari ibintu hari byo ngo katari ibyo amafuti yawe umbwira ngo ikintu iki ntazi wazagize umunsi umwe ariko ukumva ko ari njyewe nta wundi muntu ari njyewe sikongeze kumfasha nk'inyamaswa kuri wowe Please, today, Sibio. You want to see? Hey, I didn't see you. I didn't see you. I didn't see you. I didn't see you. I Thank you.
tekereza ariko nabo namuganiriza ubwo nzira reaction yakwa mama cyabo ni byiza nama wewe ndi muri noza ya pamela
none se na mama ga nyine ni nagira ndajya gusohoka ndi kubona mama ni kibazo kanyamukazi none shako no se neza cyatate rika ndi mu rugo bushya Asebukera n'abantu bakunita. Ah si ubu ari gihumura no muri moto reka. Nimfira kandi n'uzanye. Cyo gufatse bije bite. Kunuma mbona banyiciye adashaka kumvugisha ubwo koko. Ah. Si bita gese. Nagukereje. Hari nagwera ku munsi ngabira Paul. Aka nawe urakebeze neza, mbasha pa gufashe neza tu. None se. Ko ushaka kumbera amarena hagata. Ehehe. Ako shiri nago wambwiye ko twiyunze nta kintu kigipa Paul tuzakimuka. Wabajwe ni iki? Mbashije guseka gusa nari kindi. Ngo ubu iki? Marene. Usa akwi. Ibyo naho byabaye. Yego naramuvuga bihe ariko yiwike ko umva yese tuyoye ndabiza byawe gise cyane ntagashye nawe ngo wamagariye bitese ni sawa mu rugo rushya bite umva meze neza umugabo uri hariya nyitayeho umakeni zose mbese mpfa kwitsamura gusa nawe urabibona ariko ese mushiki we pisa ba inde Peace. Peace umuzi utekande. Nakora ujumbera mu. Peace twamuzi. Sara ameze neza. Nese niba bindi mwari batatu. Umukobwa umwe n'abangu babiri. None se wowe ibyo bimenye ute? Aho mucona uvasa. Buto dakwiyamye. Nakurekeye Paul. Nakurekeye Paul. Kumana Paul. Ita umva. Oya. Kuri William wawe ntagushaka. Ako se kuri murantungura cyane. William? Ni izina ry'umugabo wanjye se warimenye? Ako mujyana uziko utoroshye? Fofo nagarukora nuko buriya umuntu akubwiye ngo ni mukuru aba akuze mu bintu byinshi. Ako kantu gusa kuba ndimo n'umuntu wawe arikwiye kuba ukanyubahira ukumva ko hari byinshi nshobora kumenya aho utazi uyu ni umusanzwe ibyo rwose urabizi ndakubaha pe ibyo yego wenda n'ibyagiye binyuramo n'iki ariko ako uvandimwe ntabwo kabura ntabwo kabura uvandimwe wanjye uri mukuru wanjye ndarakubaha cyane ariko hari ibintu byinshi nagiye mbana mu mutima wanjye naguhisha biba igikomere kuri njye ariko ibyo byose nabikoze kugira ngo wowe wenda ukure nta gahinda ufite nk'ako nari mfite ni ibiki rero sinzi niba wibuka ko kera tukiri abana hari igihe wajya uva ku ishuri ukasanga mu cyumba ndimo kurira njyenyine ukaza nka kubeshya ushobora kuza ukambwira hagati aho urabizi ko ababyeyi bacu bapfuye Sinzi ushaka kumbwira ndabizi kisha ababyeyi bacu basize narakubajije urambwira ngo barapfuye nyine ngo bararwaye barapfa siko wambwiye ngerageza kukurinda ibintu byinshi kugira ngo utagira agahinda utanababara nkwigiza kure ariko ntabwo wigeze utekereza cyambere kimwe wamenya numva uyu munsi nshaka kukubwira ibintu byose nshaka kukubwira ibintu byose kuko nzi ko wakuze nawe uyu munsi ushobora kugira imyitwarire yawe ubwawe ushobora kwifatira icyemezo mu buzima bwawe si byo ko akusi mvumve kumukunira ubwoba ntabwo ndi kugutera ubwoba ariko ntabwo ari ngombwa ngo ukomeze kumva ko ababyeyi bacu bishwe n'ingaruka ndetse ari byo ntabwo ari byo warambeshye nakubeshya
kugitse wambeshye ko wende yo tuba batarishwe n'indwara nuko tari barabitekerejeho cyane ubuse natwe ntabwo tuba tugira abamasenye ntabwo tuba tugira abamarume umuryango wacu babusha muri jenoside oya njye nawe nitwe twashoboye kurokoka ntabwo utanganye n'impamvu mbikubwira uyu munsi tumva nkubwire ndagukunda nta nubwo mpagarara n'umunsi nzigera nkanga kandi urabizi ko mu buryo bwose nakoze n'abakozi kugira ngo ukure nta kintu nigeze nkubeshyamo fufu uriya muryango ubamo PC William na murumuna b'umuhungu uriya muryango ndawuzi uko twari duturanye kera William dusa n'abangana bariya abantu ndabazi umuryango wa William niwe wishe umuryango wacu no Sechiwi, sechiwi wei, warame muchie. Narimbayo nuje, numuryango wanje.